yambu yambuyambuyambuyambu inshuti dukurikira muri hatandukanye ku isi abanyamurenge ndetse n'abumva ikinyamurenge tubahaye ikaze muri aya makuru nitwa bomfise gapangwa muhumure umunyamakuru wa radiyo na televiziyo bmc kumwe na mugenzi wa nje nkibisanzwe byamugwe cyene kuva kuri meyindi mayindi tivi reka tubonereho no kubaha ikaze muri aya makuru dukunze kubakora ubusesenguzi y'uyu mugoroba mbere y'uko dusesengura etiyeni habaye ejo amakuru tuvugamo ijambo turi kumwe namwe ijambo navuze ati ese abanyamurenge tuvuga ikinyamurenge cyangwa tuvuga ikinyarwanda iryo jambo rizana calenji wici wozi mayini papasi nabivuze nshaka kugira ngo ndebe reyakishoni y'abantu ariko nyemere mbere ko tujya mu makuru y'uyu munsi tubanze tugire icyo tuganiriyeho n'abanyamurenge hano kandi nawe tunaganira mu busanzwe ngira urujijo peresoni kubera ko mbona abanyamurenge aho bari baba abantu b'imyaka mirongo itanu mirongo itandatu mirongo inani bahaguruka bakavuga ngo twebwega mu kinyarwanda ngo tuza tuvuga gutya ugasanga mu bitabo bimwe na bimwe dukoresha uhereye kuri bayibo ari cyo gitabo gikuru uca abanyabwenge Imana kiri mu kinyarwanda abanyamurenge bakoresha ejo bundi patrice muyaya patrick muyaya umuvugizi wa guverinoma ya kongo aravuga ati iki gihugu kirimo abatutsi n'abandi bakungomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda so n’abanyamurenge ubwabo tureke n'abandi babivuga bavuga ko bamwe bavuga ko bavuga ikinyarwanda abandi bakavuga ko bavuga ikinyamurenge kandi mu by'ukuri tuzi ko ikinyamurenge kibaho hari n'amagambo tuvuga abanyarwanda batazi hari n'amagambo abanyarwanda bavuga wenda tudashobora kumenya no muri poronosisiyo umuntu araravuga ahita amubwira ko harimo itandukaniro kugeza kuri none abavuga ko tuvuga ururimi rw'ikinyarwanda bashingira ku ki abavuga ko ikinyamurenge atari ururimi cyangwa ari ururimi ariko nanone bigasa nk'aho bitaremezwa biterwa n'iki ni muri ubwo rwego nabivuze abantu baza bumva bareke kuzamura ama emosiyo tawe urushe undi munyamurenge ariko kandi bihari ngo itangaze tugomba kubivuga etiyeni icupa inti wowe ukibona turetse n'ibyo kuri none hari abavuga ngo turabona randofoni bifite ikihe gisobanuro urakoze cyane ubwa na niyo mpamvu na esenseka cyane kubera ko uburyo bwonyine wabivuze ntabwo ari ijambo wari uvuze buriya habaho kuvuga ijambo hakabaho no kubaza ikibazo na none yesi warabajije kandi iyo umuntu abajije aba ategereje ko ziriya komenti ntabwo zari kuza muri buriya buryo zari kuzana igisubizo igihe n'icyo cya mbere numva kubera ko ibyo wari uvuze wari watutse ariko ndabwogamije ngo bazanare inziko biri bube ndanabyishimira kuko bagize reyakishoni kandi byarabakorogoshe uyu muntu w'ubutukanyi ntabwo ari umuco wacu w'ikinyaburengwe abanyamurenge ni imfura kandi umuco wacu urangwa n'ubufura imfura ntizitukane ahubwo ye zibajijwe zitanga igisubizo kandi kizima kiboneye cyiza hanyuma nk'ibyo wari ubajije ntabwo wari uciye nk'amabere kubera ko ni imvugo y'abanyapolitike ivugwa kenshi cyane iyo ubajije rero ibiri kuvugwa kandi ukabaza ibihari ntabwo uba uciye nk'amabere dukurikirana hariho kuvuga ngo se ikinyamurenge ni ikinyarwanda cyangwa se ni ikinyamurenge mu by'ukuri buriya ikinyarwanda ni ururimi rw'abanyarwanda niyo urebye nubwo ujya muri google ukandika ikinyarwanda bakubwira ko ari ururimi rw'abanyarwanda n'abatuye mu rwanda abakivuga bari hanze y'u rwanda icyo sinzi ukuntu nanjye naba nk’ibivuze ariko ni ukuvuga ngo ikinyarwanda ni ururimi rw'abanyarwanda batuye mu rwanda n'abatuye mu mahanga bavuga ururimi rw'ikinyarwanda icya kabiri nicyo kimwe n’ikirundi ikirundi ni ururimi rw'abarundi batuye mu Burundi n'abatuye mu mahanga ndetse n'abandi banyamahanga batuye mu Burundi ntaho barakivuga iyo tuvuze rero ikinyamurenge duhere nk'uku rerero njyewe ejo nabonye muri komenti bashimira ko natangiye kuvuga ikinyamurenge ese nabyo ko biraza kandi byerekana ko harimo diferance harimo diferance cyane habe n'ubu twicaranye Gapangwa harimo diferance nini ubu uburyo mbivugamo n'uburyo bivugamo ni ibintu bitandukanye so ikinyamurenge nacyo ni ururimi rw'abanyamurenge batuye hehe batuye muri kongo tugiye ku banyamasesi uburyo bavuga niba ari ururimi rw'abanyamurenge batuye muri kongo kubera ko abanyamurenge bitwa aba rwandofone namba two kubera iki kuri none usanga hari abantu bakuru ahubwo ndi bagombye no kungayanyje babibajije mfiterezo asampurusa kubera ko mbona abagabo bangana na data na sogokuru bakivuga ngo tuvuge ikinyarwanda so wumva ibintu bidapfira hejuru kandi bikaba biba bigenda bizana kontaminasiyo kuri yangi generashoni oke noneho buriya abantu nibo baza biyubakira ibintu nta wundi muntu ubihubakira nk'ibyo bavuga mu byukuri iyo dukurikiye mu mateka y'abanyamurenge muri kongo amateka twereka ko abanyamurenge babaye kuri buriya butaka mbere y'igihumbi na magana atanu mbere y'uko abanyaburayi baza kubaha imbere y'igihumbi magana atanu amateka y'abanyamurenge nimba agaragara muri kongo itaraba kongo muri iyo myaka nari narimbuze u rwanda bwari rutaraba u rwanda u burundi rwari rutaraba u burundi kandi iyo bakurikije inkomoko y'abantu aho bagiye bava nta bavuye mu rwanda ntabavuye i burundi kuko u burundi n'u rwanda byari bitarabaho buri muntu wese yari afite uburenganzira bwo gutura aho ashaka basa nko kuri rero bisanga ku butaka bw'ababyeyi babo bwo muri kongo ntaboroze abazungu baza gushyiraho imipaka abanyamurenge bari hehe bari muri kongo ni ukuvuga ngo iyo bavuze ngo ikinyamurenge ni ikinyarwanda ni nk'uko uvuga byenda ngo kirundi ni ikinyarwanda n'ibintu bibiri bitandukanye kandi bose habe na igihe bahageze bababajije umwami wari uhari baramuhaza ngo hano hitwa gute baravuga ni u rwanda hariya ni urundi rwanda n'ubu ngubu mu nyandiko ni rwanda urundi ntabwo ari rwanda burundi ni rwanda urundi natwe tukaba abakongomani batuye hariya wenda kugira ngo tunakivutweho nk'abanyamakuru turimo turasaba ko ibi bintu bireka kuba urujijo ururimi rw'ikinyamurenge rumenyekane ko rubaho ruvugwe uvuga ikinyarwanda wahabaye nta gitangaza kirimo ari ku kinyamurenge kibaho ni ururimi kandi ururimi si rwo rugira ubwoko nimba turi ubwoko kuki tutagira ururimi rwacu sobera ukiri aho bumfise reka tuje ku kinyarwanda noneho ubwacu kubakivuga amateka n'ibitabo byagiye byandika bitandukanye bigaragaza umwaka ikinyarwanda cyahimbwe kuko mu ikiganiro nigeze gukora nk'itangira cya noya meyindi meyindi kubijyanye n'umuco wa kinyamurenge mvugamo n'indimi aho twari tugeze muri byura twari tumaze kurema izindi ndimi zigana nko muri zitatu nazivuzeho za njefewe na fawe tugefe nde kuri ubufuzi kuva ubufoma ibyo ni bindi njeberewe na ba rawe tugebere de kuru buruzi boroma izo ni zose mvuze amagambo amwe mu buryo butandukanye kuko mu buhanga basa bukuru bagiraga bahangaga indimi ikinyarwanda amateka agaragaza neza ko cyahimbwe mu gihe cy'umwami ndibaza ko ari ikirima rujugiro agihanga bageze hano mu buganda iw'abanyankore bajya kugihimba gihimba ni uko bagiye bafata amagambo amwe y'ikinyankore bakagira amajambo amwe bamira ayandi bakayareka nyine mu buryo babuhangaga ubundi cyitwaga ikinyacyirimu cyaje kwitwa ikinyarwanda nyuma bagisanisha n'igihugu abin a singe wayanditse niko amateka bigaragaza. uretse gasa kuna rabeze muris <laughs> bantu mizar bandtun hano hannun titi saukin babaki kwa aribe inda babu wajen mu gisko ahiri ari amagambo dukoresha shuta kinyamurenge manyan mukinyan waje Burundi undi nuko so harukunda izi ndimi zigiye zihura ni nk'uko nari buze bwo gusa rero ntibandike ibitabo mu kinyamurenge turanashimira na na posito mike banyu watangiye gahunda yo kwandika ibiro y'ikinyamurenge n'ibindi rero byose bishyure mu kinyamurenge bibura ururimi hanyuma nanone abanyabwenge bandike ibitabo badaite garamere abantu bize langisitike bazi indimi ntibagende bakore garamere iriho ikinyamurimbo iranahaba reka ni amagambo yo gutsinda ni garamere kuko abanyarwanda ntibayazi so ni ukuvuga ngo twari tubiciyeho ariko impamvu twarubwira ngo mba cya renjingi niba ibintu nzabigarukaho cyane dushake n'abantu bize hari umugabo twahoze tuganira nawe yize ibintu by'indimi kandi arimo arakora phd nagaruka hano yambwiye ko tuzabonana tubigarukeho mumenye menya reyaliti yibintu bakaza bapfa kuvuga gusa kuugausa ngo n ba, bakoreshwe ba, ba, n'amaemosio so iyi igomba gushira tuvuga urime gwikinyamurenge dutuye muri kuhaba birashoboka bivuye muri style dukoreshamo y'amasano ari hagati y'ikinyarwanda n'ikirundi kuko turumvikana hari turabyemera ariko ururimi rwagombye kuba rufite itandukaniro n'ikinyarwanda n'ikirundi ikindi tukiri aho tuba azavuga ngo mbere yo kubara ngo uzabanza ugasubira inyuma mbere yo kureba ururimi rw'ikinyamurenge turebe iyi mipaka icyenda ipakanye na kongo iyo urebye imibereho y'ababana ku mupaka hari nko muri malawi ni malawi niba ntibeshe ese nayo iri muri kongo muri sadeke ni malawi nayo iri muri sadeke ni ukuntu umwami ku mupaka wabo umwami ari muri malawi ariko ugasanga niwe umwami waba uri ku ruhande rwa kongo akaba n'umwami waba uri ku ruhande rwa malawi kandi bose bakaramya umwami umwe bakamutura bavuga indimi z'imwe iyo urebye hano muri purayime ndera ruzizi hariya ku mwami ki nyumi aba hariya muri purayime ndera ruzizi akomoka ni muri kongo imipaka y'amusanze hariya areba bafite ubwami bwiwe muri kongo ariko avuga ikirundi bavuze ko byenda ibyo tuvuga ari ikinyarwanda ntabwo baba bakiri nk'amabere ariko kandi ntabwo ari undi muzuza kutwubakira ibyacu nitwe twenyere tugomba kwiyubaka impamvu bicaye abakurambere bacu barimo basogokuru na basogokuruza barimo ba honorable gisaro bagashaka ibigomba kudutandukanya ubundi umuco ururimi ni ikintu cy'ingenzi hari umugabo uri mu ijambo perimetero witwa shefu kabari witabye imana abana muheruka irudashira yari shefu de gurupe mabijombo twaraganiriye nagiye kumusura na gasito ataraje hanze tugenda akorana agana umurageti vi tujya kumuganiriza donke atubwira amateka y'ukuntu bahinze izina umunyamurenge ni umwaka baba barihimbiye benshi bari bahari bangana ni vuba cyane ni vuba cyane sobo nk'icyo gihe eee wenda bari bakicitwa n'abanyarwanda urabyumva dufite n'abantu bitwa abakomite bafite imyemerewe batazabemera iri zina kugeza muri none ry'ikinyamurenge ariko icyo nashaka kuvugaho abo bantu ni abo kubaho cyane yego gisaro gisaro yageze arafatiraga ko yakoraga muri leta ariko hari sitori bihayindi tuza tuvuga tugasiga abagabo bicaye mu isaro aje kubigwanirira zahuzaga muri norokivu zigahuzaga byose bari abatutsi bavuga ikinyarwanda niko byari bimeze twese twitwaga abanyarwanda inama ziricara ni birebire byo nubwo tuba dukunda kubivuga hanyuma icyo ntarembuze kuri ururimi rero ni ikintu cy'ingenzi mu muco kandi bazavuga ngo utaye umu katagira umuco karacika ahubwo uvuga mubindi ubu purensipale bigize umuco ururimi rurimi rero nimba banyamurenge turiya banyamurenge bafite aho batuye bafite amateka bafite inkomoko bafite ubutaka bafite buri kimwe cyose so ikinyamurenge kigomba kubaho kikadutandukanya n'abandi tuvuge ururimi zenda gusa ari nayo mpamvu mu makuru cyangwa se iyo ngiyo bwoha ikaze mu kiganiro kwegereza abaha abahangaza abanyarwanda n'abarundi abahema n'abandi abumva ururimi bikinyamurenge ubutaha hari uwashizeho ku mante ntaravanguye mubwiye mu makuru undi ntimukazamuyavanga n'amateka ntabwo twareka byose ni umusesenguzo ariko ubutaha hari umuporofiseri nakurikiye w'umubirigi ni umukongomani w'uwo mubirigi ariko agenda akora amareshesha akomeye kuri kominote tutsi muri congo

umuntu wese afite aho yavuye cyane ahagenda avuga areba amoko yose ayo ni amateka kandi tube victime yazo tugomba kubyemera ariko kandi tukemera uburenganzira n'amategeko tugomba mu gihugu cyacu etiyeni turavuga amakuru menshi kandi akomeye uyu munsi kubera ko muri guverinoma ya kongwa ibintu uko biragenda bishuha uko biragenda bisa nk'aho bijya ku ariko mbere ko tubijemo hari indirimbo nshaka ko abantu bacu bakurikira ijanye ni umuhanzi umuhanzi uri muri leta zunze ubumwe za amerika hariya muri york w'umukongomani avuga mu bwoko bw'abanyamurenge navuga ugira ishyaka nawe na pasho n'igihugu kuko amaze gukora indirimbo zirenga mirongo zirimo adivokasi zirimo gukumbuza abantu imuhira ubu akaba yasohoye indirimbo yitwa ngo kubita utababarira turareka abantu bategera gatoya hanyuma tumuhamagare agire icyo tubwiraho hanyuma nanone tuze kubabwira iriya guverinoma yatowe gahunda ihari yo kurahira ariko nanone tunagaruka no ku yandi makuru y'uyu munsi kugira ngo niko twabasezeranyije tureke kubatenguha reka tumuhamagare sasa tumuhamagare ari muri amerika ubungubu ndagira ngo babyutse yasi turajya dufashe ingabo ego yego umusaza kubita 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 utababarira waramukije abantu badukurikiye muri iyi kiganiro makuru kuri bms no kuri mendi mind muri iyo ndirimbo kwanza tubasusurutse A Camba Souza e Nari de Nucroquimana, com a vacuna de Vato Tuise, Mind TV, me Mestre me Laze, e Murelênio Acho, que é a vacuna da China. Ação de São. Tuara e Vuzengo, Cubita, o Tava Larira, é Cubita, o Curucamba, Cubita, Tava Larira, Isassaranga, é Cubita, Tava hano barakubita ni mwe bweteze amaboko ni mwe bweteze amahoro kubwira ngo tubeho reka ngarukira aho umusaza na bingemwe none bakubite bandi bakubite ya tuwiziliya ngegera sa guverinoma zidashaka ubwoko bw'abatutsi musaza none se bwana mfashe ingabo ah uvuze ko ni ugukubita ingengera zanga abatutsi ariko abatutsi si bo baringana bonyine muri kiriya gihugu cya kongo yese ariko ni nabyo ubunyine kubera kuko ubu za sarambwe zamaze kwihuza na efe urumva ntabwo bakirara baburanira umutoki gusa wenyine mane ake ni akarengane kari muri kongo kuva kera bakubite ece ni gise getave kuri riyamari hanyuma feredi imfashe ingabo uru muhanzi uri muri leta zunze ubumwe za amerika tuguhamagaye mu makuru dukora buri munsi tumaze kureba indirimbo wasohoye yitwa kubita utababarira ariko kandi si yo ndirimbo ya mbere umuntu agiye kuri shene yawe wise feredi imfashe ingabo abona indirimbo nyinshi nyinshi cyane zirenga mirongo kandi zigize igihe uhora ugarukaho zivuga ku bumwe amahoro zivuga ku gihugu n'ubuvugizi ibyo bintu kuba ubikora ubifitemo izihe nyungu uri politike biterwa n'iki oya oya ngiye mbiterwa n’ishaka gusa ry'ubwoko kubera kuko numva akarengane ko ibintu bibera hari iwacu nubwo ntuye muri amerika ariko ndi ndumukongomani kavukire we i murenge yose ariko ibintu bibera hari imurenge n'ibibera hari za masisi na za rucuru bariya ni bene iwacu bose yari iwacu muri kongo hose ariko ubu biriya ntabwo ari uko ubona nta burenganzira duhabwa nk'abandi nicyo cyateye umutima wo kuvuga ngo imana iranamfashe impimpano yo guhimba kugira ngo mvuge akarengane k'ubwoko bw'ibintu abantu bari gukorera bacu hariya muri congo ariko ntabwo ndi ndumunyepolitike njyewe ndi umuhanzi hanyuma uvuze ko kuri umunyekongo ariko intare za ntarizasarambwe mu gihe na hariya uvuka i murenge hari intambara hari ubwicanyi ndetse hakaba hari n'abasore na bahagurutse kuhagwanirira bari muri twirwaneho ko bo utabavuze muri indirimbo aha muri iyi ndirimbo yakubita utababarira ntabwo nabavuzeho kuko navuze ku ruhande rw'intare za sarambwe gusa ariko twirwanaho mfite indirimbo zabo nyinshi cyane kuri iriya cano wavuze ya fureyre imfashingabo inzi yahari nyinshi zatwirwanyeho za koroneli makani kakaba isa na muririmbyo nawe twamusoreziwe nyinshi cyane ufite kuzagaruka muri kongo nk'umwe muri iyo abantu benshi bifuza kujya mu bihugu by'amahanga bavuga ko ariho hari ubuzima bwiza kuba uririmba ndirimbo byerekana nk'aho ugitekereza muri kongo wumva utaranyuzwe n'aho ngaho uri wumva ufite inyota wo kuzagaruka mu gihugu cya kusanya cyane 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 urabizi kuko iwa abandi si muhira ubu dutuye hano ariko niwe abandi ntabwo ari iwacu samusange birashoboka kuko twasubira iwacu ku neza no ku nabi cyangwa se hakaba n'igihe umuntu asubirayo ku bushake bwiwe yego ariko njyewe ndabizi kuko nzasubira mu gihugu cyangwa igice cy'amavubiro kuko ndagikunda cyane gushyika n'uno mu hanyuma Bwana hano mfashe ingabo hari ikintu nk'uze kubaza cyane cyane iyo ngiyo z'amahirwe nkavugana n'abanyamerika amerika ni kimwe mu bihugu byagize igikorwa cy'ingenzi cyane cyane ku bibazo byabaye iwacu ariko kandi hakaba hariho agatsiko kagenda kabiba amacakubiri mu banyamurenge nk'umwe utuye muri amerika wowe ubwawe icyo kintu niki wakibwiraho badukurikirana ikintu nabwira abantu badukurikirana kuri abo bantu babiba amacakubiri ntacyo bimaze wowe dufite abanzi bacu batwirukaho hanyuma natwe tugasubira kandi tukibiba mu rwango wayi hanyuma intsinzi tuzayibona gute yewe nababwira kuva muri ibyo bintu tugasenyera ku mugozi umwe twese hanyuma tugatsinda umwanzi tukagarura amahoro iwacu kandi natwe tukabona uburenganzira cyo kimwe n'abandi bakongomani bene wacu wenda tugana ku musozo ufite iyihe gahunda nyuma y'indirimbo ku bito utababarira w'umuhanzi rwose navuga ngo abantu benshi nanasaba gusura cano yawe bagakurikira ibihangano byawe kuko ibisanzwe wakoze ubuvugizi kuva kera ariko nyuma y'indirimbo ufite iyihe gahunda icaka kabiri abantu bakurikiye muri ibiganiro dukoranye nicyo wababwira ni ihe sapoti wifuza mu mpano yawe ufite nka kontribisiyo mu gihugu no mu bwoko ikibazo cya mbere bwize neza cyane ikintu ufite gukurikizaho nyuma yino y'indirimbo n'indi ndirimbo iri muri sitidiyumu hari indi mbiri muri sitidiyo kandi nayo iraje mu minsi mikeya nayo nyine ni niyo kuvuga ku karengane k'ubwoko bwacu iyo noneho yaje yitwa tukombo we n'iyo igiswahili yazaza yitwa tukombowe we itukombowe kuko nibo bantu bunyine tubona duteze mu mahoro afc yahuje imiryango myinshi iriya ko ndabona kuko tuzayibonamo amahoro abana niyo mpamvu wakoresheje amavidewo yabo mu ndirimbo yawe igeretse habe n'iyo ndirimbo indi iri muri sitidiyo n'ubundi ni iya efuse izaza usibye gusa ko irimo nyine na twirwanewo irimo ibintu byinshi bitandukanye ariko nyine ni iya efuse ubwira abanyamurenge ndetse n'abandi banyerewe kubungubu bavuga ururimi batwumva nicyo wababwira nk'umuhanzi nanone ufite umutwaro ku gihugu kandi bahagurukiye nabo kugira ngo bashakire amahoro nta kindi nababwira gusa ni ukudusapotinga kuko urebye nkatwe abantu bo muri amerika sinavuga ngo ndasaba sapoti y'amafaranga ariko abantu bbu kumkumva no kugira ngo bashirire abandi mu bikorwa ntibaa kubikora twebwe duzoba dusaba gusa gushyigikirwa gusa ugeyen'unkandire gusa hari yakurica no gusa kuri sabscribe na layike na sheye uziheze abandi bazirebe gusa indirimbo zanyu ubutumwa bwanyu bugerekha byetse kuko ubutumwa bwanjye bwange kubwira gusa bugere kure kandi bubonwe n'abantu benshi bari kuzira ku karengane cyo kimwe natwe twahunze igihugu nyine turi hanze Fred kuba aho sapoti iyo y'amafaranga akabwisa ntayo yewe bampeze uzumva akeneye wenda kugira ubundi buryo mu bantu bo hanze yose sapotinga santayime ntakibazo ntuyakira ariko inkunga nini cyane nkeneye ntibagende bankandire hariya hantu gusa kiroroshye cyane feredi turagushimiye kuba watwitabye ukaduha umwanya murakoze namwe bashimiye cyane bomfise hamwe na mayindi tivi murakoze cyane fred mfashe ingabo urumva ko ni umusirikare aje muri revolution ngo tukombowetuakubite tababarira urumva ko n'indirimbo ya revolution yo kwibohora wichis good kandi mu by'ukuru urumva ko afite ishaka ry'akarengane kukarengane bene wabo bakorerwa muri kiriya gihugu rero byaba byiza n'abandi bahanzi ahubwo muri ikigihe ario murongo bahayehari abana bari kuzamuka neza nka menda boyi hari indirimbo nyinshi narikugenda ririmba zaba natirwaneho zaba izarucuramasisi iwace murenge indirimbo zikangurira abantu gukunda igihugu ndetse no gutabara gakondo ubundi bari abahanzi iboaebakiriye spot urabona nk'uyu musore menda boyi ari hano muri afurika samutime tujyiye turabagora turaganira cyane nk’abantu mufite ubushobozi bwose bwo kubasapotinga kugira ngo bakore cyane bakomeze bagire ubuvugizi bakumvize abandi muhira muze mubegera n'aba bari hanze gukora sabusikarayibe cyane kuko kino kirohoroshe hari n'undi urimo arikogosohora igize iminsi cumi n'itatu hanze yise ngo nkunda imurenge ibihangano bye n'umwana ukiri mutoya ukunze kuririmba yambaye n'amateni ari gukundisha abantu gakondo bitandukanye n'abarimo kwagisha abanyamurenga kwigwanaho ni ikibazo gikomeye ariko rwose muze mwegera abantu bafite imana mubona ko zagira ico zikora kuko abahanzi bafite uruhare mu kubaka igihugu no so sosiyet sabantu bo kuikandi abavuga gakondo neza abayirata abayiririmba ndetse bakayikundisha n'abandi aboni abantu bo gushigiabitandukanye n'abayirwanya n'abayivuma nabayiforizi bibi etienne namwe mudukurikiye reka tuje mu makuru abantu nimba mwarambiwe mutwihanganire bino birakenewe kandi turi abanyamakuru turi abantu b'abantu bose hmm. aba bari badukeneye ibyo twatangiriyeho ni mwabizanye ariko nabo uzari bikenewe ariko reka tubanze dusubire mu makuru yabyo ko iyi muhira ikenda iyo tuvuze umuhira ku munyamurenge arabyumva nta handi tugira ni muzo zo muje no kwibwira na dukazuba ngo iwacu ni texas ngo iwacu ni kayole iwacu ni kicukiro iwacu ni mu buyenzi no iwacu ni murenge hagizwe n'uturere dutandukanye bibogobogo indondo rurambo mibunda mu rugezi mu minembwe iga guhera gashama ukagera ukayazangaje mu mikenke hari n'igakenke hari ahantu nageze mperuka kujiba urundi mvuye mu ntara muri interiyere ndikwinjira muri bujumbura jamira dufata n'umva abarundi bari guhamagara ngo tugeze ngo ubabu w'abantu ubu wabantu ni akabari kaba hariya za kamengi iyo umurenge ni wowe wabantu n'ibintu byiza ntabwo wagomba kudutera isoni kuhavuga ntarengwa ngo hanyuma nk'uko bivuze ndibuka ikiganiro twakoranye na porofesa lazare ndetse tunamwihanganisha hariya ari ni wavuze imurenge tugomba kubavuga neza tukaharata ndetse tukaharwanira tukanahateza imbere kuko ntitutabikora bizakorwa n'abandi kandi nibikorwa n'abandi nta murage tuzagira muri gakondo yacu bityo rero nimurenge twagerageje kuvugisha abahari uhereye za gashambukageza za bibogobogo amahoro ni yose dushimira imana nibyo bagiye bavuga ndetse binakunze twazakoresha n'amajwi yabo aho bavuze ko ubunyine uyu mwaka ibintu byose bihagaze neza mayimayi yahungiye kure bitewe nuko twirwaneho yiyubatse ishyiraho amabariyeri kure n'abaturage nk'uko twirwanaho yabivuze ivuga ko bagiye kuzakora ibishoboka byose mu buryo intambara n'iziba ziba zazabanaterwa ubahinze ntakazahinguka uri mu minembwe ntakazahinguka n'amasaso barabikoze rero amakuru ari mu minembwe ni uko ibigori bireze bitangiye kuma ko barasarura ibishyimbo mu by'ukuri batubwiye ko igihugu kiratuwe kandi igihugu kireze yarimo ngo aserereza ngo mu n’umwanya wo kurya nko muri gupagasa abandi bari muri za kampani hano twe turejeje avuga n'iyindi nkuru rwose nimba navuga ngo niy'inkomezi avuga ko bari gusubira mu mihanda hanyuma avuga ko inkuru nziza ihari ni uko batangiye kugenda basubira mu mihana yabo yagiye avuga amazina atandukanye mu marango yose ya minembwe avuga ko ahantu abantu batarasubira iwabo ni abantu bo mu mibunda ndetse no mu rugezi ariko ariya marango yose icyo bakoze muri uyu mwaka baragiye barahinga bahinga uhereye ku birayi bahinga ibigori bahinga ibishimbo ibihingwa byose biririye noneho mu gihe byeze uko bahingaga inko bagendaga basana amazu bubaka ayahiye nayasenyutse imihana rero kuri none tuvugana amarango yose akaba amaze guturwa ndetse gushaka n'uburyo abanyamibunda biriya uh, uh, za, za rugezi nabo bashobora gusubira uh, mu mihana yabo urumva ko twirwaneho ndetse n'imana y'umurenge igihugu e, e, kizaturwa kandi n'ubu ngubu amahoro ko barakomeza kuyashakisha kuva hasi no hejuru kandi bazayageraho hmm. hmm. <laughs> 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 ah, ah, ariko urumva ukuntu uvuze amakuru mezaayo makuru ni meza cyane nanje mu gihe twaganiraga n'abo bantu ariko abantu mudukurikiye muzamushigikira abanyamakuru mugomba kuza mushikira itangazamakuru ahagaha tuba twahangayitse mm. tu kugira ngo tubasangize ibyiza byinshi namwe mukomeze mukore ibindi so twe dukorera ico bita intere communataire eh, reka etienne tuje mm. ikinshasa mu mugwa mukuru wa Republika ya Demokarasi ya congo mm. unze kumva abanyamakuru benshi bavuga ngo ni muri repubulike iharanira Demokarasi ya congo c'est la republique démocratique du congo ntabwo tugiharanira democarasi nubwo ibihugu byinshi nyine byitwa ngo bifite demokarasi ariko idahari ariko repubulika ni repubulika ya demokarasi ya kongo amakuru arimo avugwa rero ni aya guverinoma nshya iherutse gushyirwaho na minisitiri w'intebe nyuma yuko ishizweho na none batora na perezida w'inteko ari we Vitare kamere doherutse kumva ngo bagiye iwe bagiye gukubita kudeta nabyo n'ubwo bisa n'ibyasize indi indi disikisiyo hagati mu bantu bidasobanutse ariko nanone amakuru ahari barimo baravuga ko guhera ku itariki cumi n'imwe cumi na cumi n'imwe z'ukwezi kwa gatandatu hazaba kurahira kurahiza abatowe bagiye gukorera ingane ariko rero tugarutse inyuma nk'abasesenguzi b'abanyamakuru guverinoma perezida kuva atowe yashyize amezi atandatu yarahiye emu apure ubu ni ukuvuga ngo guverinoma igihe kurahira nyuma y'amezi atanu mu gihe amatora yabaye muri senego perezida watowe watowe sinzi ko yashyizeho ncmen yari yashyizeho guverinoma yari yashyizeho minisitiri w'intebe nyuma y'uko yamushyizeho guverinoma irafungishyuna igeze kure si ukuntu muri kongo kubera iki habaho kudirenga bigeze hariya letale kandi ari ibintu bisaba ku nome n'amatora yarangiye bitegwa niki nuko ari igihugu kinini nuko ari mu wa efinansiyeli iba ikenewe niki mu by'ukuri bwana bomfise tuzo dusesengura tuvuga uko tubyumva ariko n'abadukurikirana nabo bazabaza babigaragaza tube bakaza abakritike ahubwo bazaba batange ibitekerezo nizo dukeneye abadukane n'abantu bacimye igisembuye abareba tukabasigaho hanyuma urushize mu makuru duyoboka mu makuru y'ubushize twavuze turi gusesengura kuri iriya kudeta twabivuzeho turavuga ngo ibi bintu bimeze mu buryo budasobanutse iyi kudeta bamwe bavuga ko ishobora kuba ari bavuga ko ari agakino ariko kandi tuvuga ko muri icyo cyumweru bari bananiranye kuko hari abantu babiri bari bahanganiye uriya mwanya wo kugira ngo bazahagararire inteko kuko twabivuze perezida yari yababwiye nimba munaniwe kubyumvikanaho turasesa guverinoma twongere dusubire mu matora muri icyo cyumweru rero kuba byarabaye ni intambwe nziza n'ubundi twashimira abigenda repubulika ya kongo igezeho mu gihe kirekire amezi atandatu ni menshi ubwo yanabumvise ariko kandi nk'ibyo warubajije biterwa n'iki kukudireyinga ubu butinde ngembarako ni kure ya dukunze kuvuga ko ari intege nkeya za za regime ni intege nkeya za leta ihari kuko n'ibintu bitumvikana bitari binakwiye abaturage baba batoye babahaye inshingano kongo n'icyo gihugu nimba ari igihugu gikeneye abakozi bakagombye gukorera abaturage nicyo cya mbere kubera ko abaturage bari mu byago abaturage bari mu bukene abaturage nta kintu na kimwe navuga serivisi iraninga ni nkeya cyane muri kongo ni hafi ya ntazo uhereye mu mujyi mukuru wa Kinshasa ukagera mu marejo uko angana yose bakeneye serivisi ariko se barazihabwa n'abandi ariyo mpamvu rero ngiye mbona biriya byose ni intege nkeya za guverinoma ni byumvikana ko abaturage babatora ayo mezi yose bayagize abatowe ko barahembwa ariko nta murimo n'umwe barakorera ababatoye nta murimo n'umwe barakorera abaturage ku mezi atandatu turi kugana ku kwezi kugiye kuba kwa karindwi ni ibintu rwose biba bigayitse n'intege nkeya za leta kandi bazavuga ngo uvuze ko nyir'urugo yapfuye ntabwo aba ari we ubumwishe ikindi kandi iyo tubivuze gutya ntituba twanze igihugu hari abantu baza bihitiranya bakumva nimba tuvuze ko hari rejime idakora ibyo yari ikwiye gukora ikora nabi ifite intege nkeya bakumva ko atari ugukunda igihugu tujye dutandukanya igihugu nka gakondo ubutaka bwatubyaye buvanze ubundi gihugu ni insambure y'abantu ubutaka n'inzego za leta dore izo nzego za leta rwose ziri febure bwa navonvesi perezida yaratowe akoze ingenzi cumi na zitanu atarashira guverinoma ni ibintu vurema byerekana febrese byerekana wikinesi ya ridashipu ku mukuru w'igihugu cyacu wenda wari warubivuze abantu baza bagira kompureyansiyo iri pozitifu gusa bari kuba negativu kubera ko ntawe ukunda kunguka kurusha undi ntawe ushobora kugumana kurusha undi kandi dukunda bakungumana usanga bariya benshi k'abajene cyane tubona bari gukoreshwa muri sosho mediya bataranabaye mu gihugu nta makuru ahagije bagifiteho bari mu mahanga nta n'urukundo bagifite ariko kubera ideoloji bashizwemo gusa ngo leta umuntu uvuze leta bamugwanire kandi birengagije bene wabo bari gusakarifiya ni ikintu tukibabaye ahubwo nk'uko mfite ako kantu uvuze turebe nk'aba bene wacu barimo gukoreshwa mu kuvugira regime n'uvuze regime bakumva ko yanze igihugu iyo urebye nk'umuntu uvugira muzalendo akavugira abantu bica umunsi ku wundi akavugira ubwicanyi mu gihe aho kugira ngo abe avugire abarengana akavugira abarenganye uwo muntu aba akunze igihugu reka tugaruke kuri purebe tajibure tuyarashira kereke juru tubonye amavidewo y'abakoroneri bavuye muri efi aridesi baje kujonininga emu ventura barimo amoko atandukanye no se rema abatutsiga kuko aribo mwibasiriye muzamuguma kuvuga nka mwebwe muzihindura uko imana itabaremye noneho ugasanga bonyine ko baratanga atemonyaje bakavuga ati hariya hantu twajaga ku munsi hagapfa abantu icumi tugiye muri operasiyo kandi twaratange hejuru ntitubona ibiryo oya wanakwepa oda y'umukuru ukaba wakwicu twese bari basigaye batugendaho none ahantu haje amakoroni arenga cumi tibamaze kurenga cumi ndagabona na keza amaze kurenga ama koroneri ni ofisiye siperiyeri ushobora kuyobora n'igihugu ni umuntu ufite egisipiriyanse mu gisirikare no muri leadershipu abo bantu uko barata guverinoma bakajoyininga hariya kubera iki bonyine berekana intege nke ziriya leta reka nabo uje kuri bo reba bazarende umwirwa muri ati bonyine barangije turashize inzara iratwishe leta ibiza dusizanyije nuko sadek yaje kubafasha yabacishije mu ijisho nta kera nawe iyo wakoje mu twatsi ntawe utsinda umwana uri iwabo uguhanira ukuri reka amakuru tuyarekere aha intambara zo zirakomeje turebe ejo emuventi uri bukore hari akanyabayonga ihagarariye ariko iyo dukurikiye ijambo ry'umukuru wa ayefusi avuga ko gahunda ari ugusabuwa nimba ari ugupaso ni ugupaso ni ugupaso ni ugupaso ni rero impinduka zo zirakenewe kuko ba congo mani twebwe cyane tureba ku baturage bari muri sufrance itabaho hariya muri noru mani ntago nyama ari mu gukubo hari umwana bishe ejo ubundi bamukubise igitumarito mu mutwe barangize bamukora viyorance ari intumbi none igihugu kirimo ubuyobozi urutse nk'ibyo bumfise n'ibyo nari kuvuga nk'icyo ngicyo n'abyo tuzakugana ku musozo reba imbaraga leta cyangwa rejimi ya gishegeti ishora mu kugura ibitwaro, na nyuma yuko atorwa ziriya ngendo yagiye akora twabonye ko hari indege zindi yazanye dore ko iza mbere yari yaguze zararashwe amadurone yari yashize ubungubu noneho ageze aho kugenda navuga ko ari ugutora ngo niba warabonye utudurone yazanye turi mu bwoko nk'ubu bufotora bugenda bufite igisasu kimwe kakarasa yo kurodinga ibindi ariko kariho imbaraga bari gushora mu kugura intwaro bafokasinze gusa kuri emuventura na guverinoma amezi atandatu blowe itarajyaho ni ikibazo gikomeye reka etiyeni amakuru reka wenda tube tuhagarikiye andi ngo dusoje n'ubuhajyi zandi aboneka twagaruka muri sitidiyo tukabayabagezaho turabasaba gukora sabusukurayibi kuri ibi nyamakuru mukurikiye kugira ngo amakuru yacu muze muyabona turabasaba kudushyigikira mu buryo bwose muze murebera no kubandika murebe ibinyamakuru nyamakuru zo mu rwanda ukuntu bakora ukuntu bashigikirwa tutagiye tuvuga ngo uyu nguyu cyangwa uyu baje ariya bakavuga ngo ni mudusapotingi kugira ngo tuzagere aha nta tuzakora ibinini bagashyiraho nimero twebwe mu muco wacu gusabiriza ntabwo ari izacu ariko kandi tuzi ko abanyamurenge bagira imfura dukeneye sapoti hari ibyo ubu iyo tuje kuba dufite rokesheni nziza tuba dukora ibiganiro live tugahamagara abatumirwa bari ahatandukanye live ayo ni amaprogram ni ama apu yishyurwa ku kwezi onilayini hakenewe ibikoresho wenda tudafite ariko tukagenda tugira izo limiti ariko nanone bari no kujya kuri teremani kongo ni iyacu dushobora no kuzatumanuka ahashoboka tukahagera so ariko nanone reka tubisoko z'uko byogoshe kugeza igihe imana izakomeza kwagura umuhamagaro ura dushizemo no kuwucira inzira bizakunda kuko iyo duhamagaye irahari kandi ntabwo tuba dukora ibintu bibiri mwakoze wakoze turabakunda mu rwego reka tubona n'aho ubutaha mugira ibihe byiza murakagira igihugu n'abantu n'inka murakaramba ni murenge ni murenga ni nco gihugu